karibu ku gasusuruko TV urubuga tubageza ibiganiro bitandukanye turabashimira ko mudukurikiye wufunguye video turagushimiye tunakwifuriza kugira ngo uyirebe uyirangize ni video twabateguriye y'uburyo ushobora guteguramo amakaroni ariko avanze n'inyama ukabitekera hamwe kandi bikaba ari ifunguro ryihuta kandi ryoroshye kandi riryoshye rero nje ugiye kubagezaho ikiganiro nitwa Josiane Iradukunda ngiye kubereka ibikoresho ndibuze kwifashisha kugira ngo iyi video itungane neza cyangwa se iri funguro rize gutungana neza turaza kwifashisha inyama muri kuzibona ni nusu y'inyama cyangwa se kimwe cya kabiri cy'ikiro noneho nze kwifashisha amakaroni na yangana amakaroni maremare ava mu hano noneho naciyemo kabiri nze kwifashisha ibirungo poivro inyanya n'igitunguru kigufi cyangwa se cya onyo n'amavuta y'igihwagari n'umunyu n'amazi na sauce tomate imwe ubwo rero ni byo mfite ndibuze kwifashisha nk'abatindiye reka tutangire ndabasuje mwebwe mwese mudukurikirana kandi muduha ibitekerezo mukaduha inyunganizi turabyishimira cyane kandi Imana ibahe umugisha reka dutangire mbereke uburyo mbitegura tugiye gushyiramo amavuta mu isafuriya duhite dushyiramo na za nyama zacu twateganyije kugerageza kubiteka ku muriro uringaniye atari mwinshi kugira ngo zitaza gushya zidahiye igitunguru na poivro turahita dushyiramo na za nyanya kuko tudashaka ko ibirungo byacu bishya cyane turashyiramo n'umunyu akano kayiko kamwe turashyiramo na sauce tomate kugira ngo ihire rimwe n'izi nyanya zacu igikombe kimwe cy'amazi urabona ko ibiryo byacu birahiye tugiye kubyarura turebe mwakoze kubana natwe rero muri iri funguro ryacu twari turimo turategura muri iki kiganiro Imana ikomeze kubarinda namwe muzabigerageze murebe muzajya mutubwira uko mwasanze bimeze ni ifunguro rigufi kandi rimeze neza mbese biraryoshye umva ndabararikira kuzabitegura mukareba uko bimeze Imana ikomeze ibarinde njye na Josiane Iradukunda mukomeze mudukurikirane mukande subscribe mukande no kuri iyo nzogera kugira ngo nkishyireho ikiganiro mujye muhita mukibona Imana ibarinde bye.